Shalom, shalom, shalom. Turabasuhuje cyane, Imana y'amahoro ibagirire neza. Ni mwene so Iranzi Alfred. Uyu munsi tuganira ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya kabiri cy'Abami, turasoma mu gice cya gatanu, turahera ku murongo wa 11. Namani abyumvise ararakara, arivumbura ati: "Nahoze ngira ngo ari busohoke ahagarare atakambira izina ry'Uwiteka Imana ye, arerembye n'intoki hejuru y'ibibembe ngo ankize. Mbese inzuzi z'i Damasiko, Abana na Fapari, ntiziruta ubwiza amazi yose y'i Bwisiraheli? Sinabasha kuziyuhagiriramo ngo mpumanuke?" Nuko arahindukira arigendera arakaye. Yesu ashimwe cyane. Muvandimwe, nifuje ko tuganira iri jambo, ariko ngira ngo cyane cyane nkubwire yuko inzuzi Abana na Fapari nubwo zisa neza ariko zitarimo umuti. Yorodani isa nabi ariko irimwo umuti. Ntabwo nzi niba ibi bintu ubashije kubyumva. Namani yari arwaye, yari afite ikibembe, yari abembye. Nubwo yari umuyobozi ariko yari abembye, nubwo yari yubashywe ariko yari abembye, yari afite ikibembe, yari afite uburwayi bumukomereye. Ntabwo yari yarabuze ubushobozi bwo kuba yajya kwivuza, ariko amafaranga ye ntacyo yari yarigeze amumarira. Yari umunyacyubahiro ariko yari afite ikibembe. Hanyuma ageze kwa Namani, Namani amubwira ahari umuti, arahasuzugura bitewe n'uko yahabonaga, atekereza yuko mu by'ukuri inzuzi z'iwabo niba ari amazi yagakwiye kuba yakiriye no mu y'iwabo, ariko ntabwo amazi y'iwabo nubwo yasaga neza ariko ntabwo yavuraga. Ararakara, arivumbura, aragenda. Ariko abagaragu be baramubwira ati: "Hoya, yagusaba ikindi kiruta icyo nacyo wari kugikora, emera ugende." Apfa kugenda, agenda atemera ariko aragenda. Muvandimwe, abantu benshi barabembye, bararwaye, nubwo bagenda mu mamodoka ahenze bararwaye, nubwo batuye mu mazu aremereye bararwaye, nubwo bafite akazi gakomeye bararwaye. Abantu benshi bararwaye, nyamara umuti urahari, ni ukwemera kwibira muri Yorodani. Ariko abantu bafite ibindi bintu biringiye batekereza ko byababera umukiro kuruta kwiringira Yorodani. Nubwo bisa n'ibisuzuguritse ariko birimo umuti, nubwo bisa n'ibigayitse ariko biravura. Yesu ashimwe cyane. Ibindi bintu abantu barabyiringira bikabakoza isoni, barabyiringira ntibibavure, bagakomeza bakaremba. Namani yasuzuguye Yorodani, nyamara ayijyamo arakira. Ayo yatekerezaga yamukiza ntabwo yigeze amukiza. Inshuti y'Imana, ese aho wowe ntabwo waba urembye? Ntabwo waba ugowe? Ntabwo waba urushye ukaba warabuze icyakuruhura? Ibyo wiringiye ntacyo bikumariye, warananiwe kwiringira icy'ingenzi? Imana ikugirire neza. Ndakubwira ngo Abana na Fapari ntacyo zikumariye, hindukira ujye muri Yorodani, niho harimo umuti. Imana ikugirire neza, Imana igufashe kubyumva. Shalom, shalom.